kakubwira nari maze n'isi ntekere ziriya mineke yabawe buri munsi numvaga naza yampayireye mana yabwo tujye kureba ko yahiye mana ubu ngubu byo nibyo bice tatu yose mana itatu noneho cyokora icyo ndayiko cyankundi mineke bara burewe umva mvana tero ziko niyo bataraga ibitoki mu rugo najya kubikubikura ako mana wa ngwari ngegera ngo ahitaga ngo ahitsimbaga no munsi y'igitanda mana mubeshye munsi y'igitanda ariko nyine ndakubwiye ngo no kwiye nayijyana ngo nayisize mu mufuka w'ipanda mana inda yawe mana izagukora ariko nta kiramire mana turege mana ariko reka nkubwize ukuri njyewe sinanakubeshye imineke ndayikundisha nakurinda noneho urumva ariko mwaragenda nimbwiye no mu rugo mwese nk'uwahaze ariko reka nkwereke reka dukina agakino usabwe ko ufite imbaraga aragaza nkwereke agakino urabibona ndabibona noneho reka nkwereke uzi ikintu tujya gukora uzi ko wana kwitendekaho iri ndabibona nkara wa itendekaho mana itendekaho urumva mwana reka nkwereke imbaraga mana uzi ikintu tujya gukora rero umukino witwa agapfuna munengo urawuzi agapfuna munengo mana ndakaje mana ndakaje noneho njye ngiye kugushyiramo sindagira se ufite imbaraga niwikuramo ndahita nemera ngwina ngwina mva ko wigenje neza tujye gutera kompaje mana ujya wishyiramo ingumi gutya urumva njye maboko nkwereke ufunga ingumi uko nguko urumva noneho ngiye gutsindagira se ufite imbaraga mva se wambwiye ngo umunyembaraga shaka mva ko wigenje DJ ya mva ko wigenje shaka kwemo biratsindagirika cyane oya rese si rese kugira ngo twerekane imbaraga za kugira ngo zinyere gusa nta kibazo sha haramushamba ko wigeye sha nze mpere nire buye sha dose nshiremo noneho ewa uri kumva imbaraga umva ko wigenje kwa muri abanyembaraga uzi ko hangana narambo byamunanira kwikuramo kona rambo niyo wamuza nawe muri amerika ekesa ko njye aha sare kanze jewe ntabikura jewe ntabikuramo ahantu nakizamo na betosha ngaho noneho vamo ikuremo none se byakunaniye mwana kwikuramo mana ngaho uri muri ambeshya mana watsindagiye cyane mana ubundi akanga kane ko bita agapfuna munengo rero ubundi mwana ikuremo turebe wapi mana byananiye mana utabeshe ngabanyiriza mana oya mvugisha ukuri ko byakunaniye byananiye wawe ndahira mwana ubu ntabwo uri kumbeshya wakwikose komeza gerageza turebe wakintu mwana reka nze nkwereke mwana hasi yemera ukaharyama ariko mwana byanze mana byananiye mana njyewe uri kumbeshya ni ukuri komeza gerageza turebe ariko byanze mana mfasha mana rahira mfasha mwana umupanga wanjye namamugezeho se ubundi mfasha mwana ufite ikintu ugiye gukorera reka nze nkwereke mwana ubu ni ikintu nashakaga ndavuga ko nkunda imineke yamwe se ashaka kuhirya njyenyine undeba no kugira ngo nkwice neza mu mutwe shaka mwana urama wangu ureka nze nkwereke icyo mukorera shaka mwana umpe nanjye mwana wati shaka tuvuga ngo iki urakuntu yahiye mwana atukuye mwana urama mwana urama wangu ndabona njye kugukorera nta nubwo bibaho kuri ino si urama wangu urama ubundi reka nkwereke kanicare nitonze nta n'ikintu hano si ubu wahagera ntiwahagera yababa we mwana wampaye mwana ndaguha wo murage mwana wampaye ndaguha bigira ikibazo mwana wampaye mwana warakoze wakwitonze ko ndi buguha ubundi ufite ikihe kibazo mwana wampaye mwana ariko goromeshere ni umuneke yababa we buretse genda mwana wampaye buretse genda gake sha umva sha wampaye wangu warakoze wampaye umva nagukoze icyo bita agapfuna munengo banza upfunire mwaho ngaho witonze nanjye nkomeza nkugira ngakira akira agenda gake ariko uyu ni umuhumuro niyo waba utahira gusa se barakuza wampaye wangu wampaye uburoza hari ikintu ujya kuguhanisha kindi nitonze kandi mufite uburenganzira no kugukubita urumva uribuka cya gihe nzi iwanyu ukanyirukana mwatetse inyama ngo naje gushukura wari uzanye urudigi ujya hehe nyine najya reka nkwereke wari uzanye urudigi ujya hehe inda yawe yakunaniye warinze ujya mwaho ngaho gukora wampaye wangu urawumaze wangu urawumaze utampaye mana sha akira uribuka cya gihe nza gutereta sisita wawe ukamenaho amazi gusa uzi ko njye ntazagufata ngo wajyaga hehe se reka nze nkwereke ko najyaga hehe nanjye nkwereke ibyo wankwereke ko uzibeshye ugaruke nanjye ubu ndagufite uzibeshye ugaruke ubu ngubu mpamara niko sha reka ubu nanagukubita banza wumve umuhumuro n'uri butahire aho ngaho nk'iyembwa sha wabumvishije wampaye mwana ariko mbere reka nkubaze ari njye nawe imbwa ninde
Imbwa ninde? Imbwa ninde? Nta mwana ndakubwira. Nawe gera hano leta ngo. Byakunaniye? Akira noneho. Ariko ubundi shaje wampereye. Ah, munabare. Oya, ari nge nawe imbwa ninde? Ari imbwa ninde? Ndimbwa ari kumwe kane. Ndimbwa ari kumwe. Imbwa se by'umuneke. Mikosha. Imbwa irye umuneke. Iri humurizo. Eh, sawa rero. Nana umva, nta nimbwa irya sima. Urabizi nabyo? Niba uri imbwa rero ugomba kujya uko ari by'ububwa. Wabyumvishije? Eh. Ntabwo irye umuneke ngai humurize. Ngovuga ngo u. Vuga ngo u. Ntabwo uri imbwa. Yes. Ninde utabasha. Wewe, ticumuru, wewe. I was like, I'm going to go to the house.